Nk'ubwo mfite Nimba uyu munsi. Wimvugisha amagambo menshi, ndakubwiye ngo amafaranga 10,000 naguhaye giye ku giti cyanjye, Uretse. nkagutuma uburisho arizo nyama, ubugari bukaba bwumagaye, amazi akaba yarinze yahinduka amakara, nkarinda ubwo njya gusoroma umushogoro. Nazizanye. Zirihe nyine? Narakufashe, nzizanye zigiye. Ariko Mana! Sunshima ubu ngubu si ukwiriye kunshima uyu munsi, si umbwira nabi. Nagize akenge, nagize akenge, nzizanye zihiye, nanze kukuvuna amakara ahenda. Ariko rubanda rw'umwami! Izi. Ndimba, amafaranga 10,000 naguhaye niyo uzanyemo izo ntongo ebyiri z'inyama? Zirahiye ariko. Wavuye ahangaha nkubwiye ngo ugenda ugure ikiro n'inusu cy'inyama, ugure n'ibirungo. Ibirungo biri he? Biriho, biriho, babisizeho, biriho. Dore, dore puwavuro, si wazintumye? Biriho, biriho byose, birasize byose, babishyizeho, nirebera n'amaso yanjye.